wambaye iryanjye. Please, please. Ndabona uri kugenda wizengurutsa nk'amaboko. Wizengurutsa, wibalancinga. Isaha iravura kuntinza, afite akazi kenshi. Please, please. Impeta Ariko ndagiye kubona. Please, please. Nta bya please mbibona. Umva rero. Ndakubashye kuko ntashobora kukwamburira mu isoko. Ndakubashye, nguhaye iminota 15 itarenze n'umunota n'umwe. Ubu ni iki? Ubu uzanye imyenda yanjye umugabo wanjye ntabwo yayinguriye kugira ngo tujye twambarana. Urabyumva neza? Nta soni wowe? Ndagusiga mu rugo nahise ugakomeza wigira utwenda twanjye. Sha, mujye mumenya gukora hano. Ntabwo twaje iminota 15 ntibifite niyo nguhaye. Koze. Kagira inkuru. Yanyemeraga kuriya, kumbe n'imyenda yambaye atari iye. Mbese urabona ari iyiwe? N'isaha n'amarineti. Eka sha, ziriya ni za slay queen. Reka winsetsa, anyiyemeyeho. Akwemera hose. Anyiriyeho. Agira iki? Ngo ntiyashaka, ngo stress z'urugo ngo ntiyazishobora. Yamubonye, bariya baba barebwa na benshi. Ntabwo ashobora kubona n'umuntu umushyira mu mago, ntabwo yakubaka, ntabwo ashoboye. Akuse abakobwa b'iki gihe babaye bari. Umva, reka nkwihorere, ahubwo nka iminota 15 nisanga atarangira mu rugo ngo ayikureho, urabumva kandi. Ahubwo se arayigarura? Atayigarura. Cyangwa aracika yigendera n'iriya myenda? Erega nabonye ari na twiza. Banza ufatire ahari. Wawe ko wikanze bite? Ari bite? Umeze ute se? Ko wabaye mwiza? Ushaka kubibona nawe. Si ifaranga, amafaranga arafatisha. Yarahari Imana, ntahari yose. Yego, wambaye utwenda twiza n'imisatsi imwe wikora. Yego, umeze ute se? Umaze iminsi ubahe? Akazi karanteranye. Duherukana mu wa gatandatu. Yego shamana yanjye. Habe no kumvugisha, nta kunyandikira, nta kintu na kimwe. Ese telefone byagenze ute? Telefone barayibye na swapishije man. Telefone mpindura buri munsi. Uhindura buri munsi? Cyane. Yesu Kristo we, waranarongowe. Yesu Kristo. Kutabwiye se chérie? Maze mfite n'umwana, maze igihe nashatse. Ye, waranyanze byataye. Oya chérie, ntabwo nakwanze. Urumva ko ubukwe butesha umutwe nyine, narashyingiwe bincaho kukubwira. Ujya urirata, ujya urirata. Cyo ntabwo nirata. Suzi amasha ndayemeye, ariko nawe urabizi ko nakuzabimenya nukora ubukwe, ariko ubukwe butesha umutwe ku buryo ushobora kwibagirwa no kubwira inshuti yawe. Sha, ndabyumva, gusa umeze neza. Sha, usa neza, nizere ko ujuje no kunteza imbere. Sha, usigaye ucuruza ibiki? Sha, nsigaye ncuruza Efinix nyine. Dufite na Efinix nshyashya ku isoko, nziza, ifite ifoto isa neza, nanakwereka. Mbese se nkareba sha. Ifite ifoto isa neza, ifite RAM, ifite storage ihagije. Wow. Ndabona atari sawa. Telefone nziza. Nziza pe. Yesu, irarenze kabisa. Mana yanjye we, irarenze. Ndabona atari sawa cyane, uraneza imbere, ndanaguca menshi, ndabona warafatishije. Dushe ifaranga ryo rirahari, ntugire ikibazo. Birahari yawe se, bimeze bite? Bite? Nta chérie, nta fiancé, uraho mbese, nta gikwe muri make. Ibaze nawe, ubu urabona ukuntu undeba, ndeba. Cyenda wo kujya muri koko. Nyine nanjye mba mbibona, none se kandi. Reka nakusenga. Noneho nta gahunda mfite. Reka, nta stress z'urugo, kwita ku mugabo wese, ya stress gusa. Oya chérie, ntabwo kujya mu rugo bivuze stress. Nese njyewe urabona hari icyo mbaye? Sha, uzabibona wese. Oya, na kuba ntarabibona se urumva ari ibintu bizaza nyine, kandi ntarabibona ubu ngubu nta stress zo mu rugo, ntagire uzakubona. Sha, nimba mbona ntazi, ntabwo nabyiteze, nzabanza mbisiga ubundi ibindi. Ibindi noneho bizaza nyuma. Cyane rwose. Sha, mwana yanjye. Aha, ndabona nazi, ariko uzabitekerezaho neza nyine, wumve kuko niba utazashaka. Ariko njye nagushishikariza gushaka kuko nanjye ntacyo bintwaye, ukanagira n'abana. Ukuntu umwana ari sawa, Umwana ni sawa, chérie, ariko reka mba numva bitewe n'ukuntu ubwana ari bwiza, gusa umwana atera stress. Hari igihe bizagera wenda kumva byaje, ariko si vuba, chérie. Sawa, nta kundi. Ubwo, chérie, reka nkureke, mfite gahunda y'abantu, gusezera neza. Sawa.